Turabasuhuje mwese kandi tubahaye ikaze uko mungana, abo duhuriye hano ku Buzima Butoshye. Ijwi ni irya Diogene Bikorimana. Ubwo rero tukaba tugarutse kugira ngo tuganire namwe ku birebana n'iby'ubuzima bwacu, uko twafata neza ubuzima bwacu kugira ngo tugire amagara mazima. Abo duhuriye hano bwa mbere rero tukaba twababwira tuti: mukore subscribe, ni ukuvuga mwiyandikishe cyangwa se mwiyaboneshe. Ni ugukanda kuri ririya jambo ritukura riri munsi ya videwo yawe ahagana iburyo, ni subscribe cyangwa se s'abonner. Kandaho rero. Niba wari warabikoze rero mu bihe byashize ukaba warabirangije, ahasigaye noneho kanda kuri share cyangwa se partage kugira ngo bisangize n'abandi bagenzi bawe, inshuti, abavandimwe, nabo bunguke kuri aya mahirwe, bunguke kuri ubu bumenyi, nabo bagirirwe akamaro nabwo. Rero ndizera ko ibyo birangiye. Ahasigaye ibyo twababwira ni uko mu bintu tujya tubakorera hano ku Buzima Butoshye, muzi neza ko tubafasha kurengera cyangwa se kubungabunga ubuzima bwanyu, ubuzima bwacu ndetse n'ubuzima bw'abanyu. Ubwo rero icyo nicyo twiyemeje kandi turacyabikomeje na n'uyu munsi, nicyo kituzinduye, nicyo kituzanye. Ubwo turagira ngo tugire ibyo turebaho, ariko ntabwo tujya kure ngo dutinde, ahubwo turashaka kugira ngo twongere tuganire nanone ku ndwara ya diyabete ndetse n'ibyayikiza. Ubwo turagira ngo tubabwire ngo tubazaniye umuti mwiza cyane ku ndwara ya diyabete kandi ushobora kubafasha kuyikira vuba niba mubishyizemo umwete, kuko umwete wawe utabigaragayemo, utawushyizemo akete, ubwo urumva nyine ntacyo wakwishoborera, nta n'icyo wageraho. Ngira ngo twebwe kubikubwira birahagije, ahasigaye nawe ukagerageza amahirwe yawe. Wakwirangaraho ayo mahirwe akagucika, ibyo ni ibyawe. Ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo tuba tuzabazwa amaraso yawe. Mujye mubyitaho rero. Ku birebana n'indwara ya diyabete by'umwihariko, ngira ngo ni ibiganiro byinshi twagiye tuyigarukaho. Impamvu tuyigarukaho buri gihe ni uko tuzirikana neza ko ari imwe mu ndwara eshanu z'ibikatu ziyogoje isi, indwara zikakaye cyane kandi zikakaje isi kugeza ubwo isi yaguye mu bwihebe. Ubwo ni za zindi mu Gifaransa bita maladies létales. Harimo diyabete nyine birumvikana, harimo nk'umuvuduko w'ikirenga w'amaraso cyangwa se muri rusange indwara z'umutima, harimo nk'indwara z'ibibyimba byo mu bwonko, harimo nk'umwijima, n'iyi diyabete twavugaga birumvikana, ndetse by'umwihariko n'indwara ya kanseri. Ubwo rero diyabete niyo ngira ngo tugarukeho muri izi ndwara z'injyanamuntu, maladies létales. Diyabete ndagira ngo tuyigarukeho. Rero twababwiye imiti myinshi itandukanye, ntabwo twakongera kuyirondora. Abashaka kuyimenya muzakurikirana amavidewo menshi ari kuri iyi YouTube channel. Ngira ngo izo videwo zivuga kuri diyabete ziragwiriye rwose, zirimo nyinshi. Rero musanzwe muzi ko nyine nk'uko twabibabwiye, nk'uko kandi nabivugaga, hari ibiribwa bimwe na bimwe ushobora kwitabaza ku ndwara ya diyabete kugira ngo isukari isubire ku rugero rwiza. Ubwo harimo nka tungurusumu, harimo nka noni, ikimera bita noni nacyo cyifashaho cyane kuri diyabete, hakabamo nk'imiteja y'ibishyimbo, aho utogosa iyo miteja nyine ukajya unywa amatasi 3 ku munsi, ibyo nabyo ni byiza cyane. Hari nk'igitunguru cya oignon, aho ukoresha salade yacyo, ukaba wafata wenda igitunguru ukagikatagura, ugakatiraho indimu, ugashyiraho ibiyiko 2 by'amavuta y'ibihwagari, ukarya ibyo ngibyo, iyo salade nyine ukayikoresha ku igaburo ry'amanywa. Ibyo twarabibabwiye murabizi. Hari n'ibindi byinshi ushobora gukoresha nk'amashu, salade y'amashu ariko ushobora kuvanga n'iya oignon. Ubwo wakata nyine amashu na oignon, kuko byombi ni imiti kabuhariwe cyane ndetse n'inkingo ku ndwara ya diyabete. Ariko nanone hari n'imiti myiza cyane yindi ngira ngo mbabwire. Nubwo wenda ibi ngibi wabikoresheje byakugirira akamaro, ariko ngira ngo ntawakwanga inyongera nziza. Aho ahubwo uretse n'inyongera, ahubwo navuga ngo ni bya bindi bita ngo ni rurangiza. Tubafitiye inyunganiramirire, tubafitiye umuti mwiza w'umwimerere, w'umwimerere, nongere mbisubiremo, w'umwimerere, umuti mwiza cyane uhashya diyabete mu gihe gito cyane, diyabete ikagenda nka nyomberi, ahasigaye ugasigara uyiririmba nk'amateka. Rero nubwo biriya biribwa twabibabwiye, ariko ahanini iyi miti myiza cyane y'umwimerere ndetse ifite ikoze mu buryo bw'ikoranabuhanga rihanitse cyane rya mbere ku isi, iyi miti muzi neza ko aba ari umwimerere kandi ifasha abantu mu buryo bwihuse cyane. Ku buryo ushobora kuyifata mu gihe gito cyane, diyabete ikagenda nka nyomberi. kuko iba ifite icyo bita ORAC value iri hejuru cyane cyane cyane, ndetse ugereranije na ORAC value y'ibiribwa tuba tugomba gukoresha. Ari nayo mpamvu yo iba ifite imbaraga zihanitse cyane zo guhashya indwara nyinshi nk'iyi diyabete, ku buryo wowe utapfa kubigereranya n'ibiribwa rwose, ntaho bihuriye. Wenda wayireka kubera ko ubushobozi butabikwemerera, ariko mu by'ukuri igihe ushoboye wabikora, diyabete nawe ukayikira nk'abandi bose, ugasubirana ubutaraga, ukaba muzima. Ni produit nziza cyane rero. Ubwo abazikeneye muzatugana, muzatubaza. Wenda abashaka kuvugana natwe mu by'ukuri ku buryo twabayobora inzira nziza cyane yo kugira ngo bakire diyabete kandi bakoresheje izi produit nziza cyane zisubiza urwagashya ku mikorere myiza, maze ukaba nawe waba umuntu nk'abandi, ugasubirana imbaraga zaba izo mu ntekerezo, mu mpagarike ndetse no mu bwenge, nawe rero ayo mahirwe wayabonaho. Ubwo rero abashaka kuba basaba ubusobanuro bwimbitse buruta ahangaha, ni uguhamagara cyangwa se ukandika message isanzwe, cyangwa se ukandika kuri WhatsApp kuri nimero mbabwira, ni 0788351276, 0788351276. Ubwo abari hanze y'u Rwanda ni ukongeraho nyine kariya kamenyetso kateranya 25. Ubwo nyine ni teranya cyangwa se plus cyangwa +250 788351276. Ubwo ngira ngo mwayumvise neza. Muzandike kuri WhatsApp, muzaduhamagare kuri telefone, cyangwa se ukandika message ya telefone ukatubwira ko dukeneye, tukaguha gahunda, tukaguha rendez-vous. Ahasigaye noneho rero tukaguha inama zifatika zo kugira ngo usubirane ubutaraga bwawe. Mwabyumvise rero, ni umuti mwiza cyane ukoze mu buryo bw'ikoranabuhanga, ufite ORAC value iri ku rwego rwo hejuru, mbese umuti ufite ubushobozi buhanitse cyane mu gukiza, ku buryo rero diyabete yawe nawe ntukihebe, ntukihebe, Imana yarakuzirikanye. Kuba twarabimenye byonyine birahagije, kuko muzi neza ko twebwe ntabwo tuba turi bubigire ibanga. Ubwo rero kuba tubizi birahagije kugira ngo tubigeze kuri rubanda, abantu bose muri rusange bashobora kuba barwaye diyabete, abo mu gihugu cyacu, abo mu mahanga, ndetse n'isi yose muri rusange. Ari nayo mpamvu twiyemeza kubishyira kuri iyi miyoboro migari cyane y'itumanaho n'ikoranabuhanga, kugira ngo abantu benshi babishoboye, abatajenjetse, bagire icyo bakora, imibiri yabo yongere isubire kuri gahunda nziza cyane. Ubwo rero ababikeneye mwatubwira, hanyuma noneho rero tukabagezaho ubwo buryo bwiza cyane bwo kwivura diyabete hirya nyine ya miti y'ibiribwa twababwiye. Ubwo n'iyo miti nanone myiza cyane ikoze mu buryo bw'umwimerere ariko nanone bw'ikoranabuhanga ni myiza cyane. Birumvikana ntabwo ari ukuvuga ngo iyo ngiyo y'ibiribwa ugomba kubireka, kuko ibiribwa nanone iyo umuntu yarwaye izi ndwara z'ibikatu cyangwa se zigezweho, indwara z'iterambere, maladie de la civilisation, icyo gihe biba byiza by'umwihariko kugorora imirire, réforme alimentaire, hanyuma warangiza noneho rero ugakoresha na bya bindi byose wahawemo inama. Mureke rero dusubikire aha ngaha gusa, kwari ukugira ngo tubabwire abatarabimenya, tubararike rwose mukurikirane mu buryo bwihuse cyane, muze tubarangire uburyo mushobora kugira urwagashya rukora kuri gahunda nziza cyane, mugakira diyabete, namwe mukongera mukagarura imbaraga z'impagarike zanyu, maze mukaba abantu b'ingirakamaro kandi bashoboye gusohoza inshingano zanyu zose nk'uko muzisabwa nyine. Ubwo rero turababwiye tuti ahasigaye ku Mana, kandi noneho Uwiteka abahire kandi abarinde. UBTV, ubuzima butoshye.